Mwiriwe neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu ndetse n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire kuko mu by'ukuri mutazi ibyo murimo. Ndabasuhuje rero bana b'Uhoraho, ikiganiro nyigisho tugiye kurebera hamwe ni ikijyanye na za rituweli ariko zoroheje, rituweli zidasaba ibintu byinshi. Izi rituweli usanga zisaba ibintu bikeya, ariko hariho akantu abantu bakora rituweli bakunda kwibagirwa. Icya mbere, ugomba kuba utariye inyama, ugomba kuba utariye inyama iyo ari yo yose, yaba inyama itukura cyangwa se inyama z'umweru, ndavuga amafi, inkoko n'ibindi. Ugomba kuba nta nzoga wanyweye, ugomba kuba nta mibonano wakoze, ugomba kuba nta hantu ufite igisebe kirimo amashyira, ugomba kuba utavuye mu ntonganya muri uwo mwanya ngo ube warakaye bigere kure. Niba unazivuyemo, usubire inyuma usaba imbabazi uwo mwazigiranye, hanyuma wiyuhagire bisanzwe. Icyo ni icya mbere. Nurangiza wiyuhagire, wisukura, wiyeza muri ya nzira twabyizemo, muri ya nzira twabiganiriyemo, ukoresheje umunyu munini, ukoresheje indimu, ukoresheje cloves cyangwa se crude de girofle, ukoresheje romare, ukoresheje soje, ukoresheje n'ibindi ni byinshi. Tuziga uburyo wisukura n'ibyo ukoresha bitewe na rituweli runaka, ariko muri rusange kwisukura twarabyize. Hari uburyo bwo kwisukura buri rusange uba ukwiye kwisukuramo. Ndimo ndagerageza kubashakira crude de girofle y'ifu irisharije, kuko uyikoresha rituweli y'iminsi irindwi wipurifiya, ariko unirinda ukishyiraho uburinzi bukomeye cyane. Ndetse tuzareba nuko ushobora gusharija crude de girofle ikaba iri aho ifite imbaraga. Crude de girofle idaseye urayifata uri umugabo, ugashyira twa crude de girofle turindwi muri porotomone yawe, cyangwa dutanu cyangwa dutatu, ukadushyira muri porotomone ukatugendana. Bikurura amahirwe yo kubona amafaranga, ariko niba uvuye mu nzoga ugakora ibyo, energy negative ufite wowe ubwawe ziba ari nyinshi, cyangwa niba uvuye mu bagore cyangwa mu bagabo, energy negative ufite ziba ari nyinshi cyane. Icyo gihe zirwanya ibyo crude de girofle yagombaga gukora. Ikindi kintu nashakaga kubabwira ni uko abagabo mukora ama rituweli ufite abagore babiri batatu musambana, rituweli yawe ntabwo ifata, ntabwo bibaho. Abagore mufite abagabo mutendeka, ukaba ufite umwe hano n'undi hariya n'undi hariya, gutyo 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 gutyo, ugenda ubanyuramo ubeshya, rituweli yawe ntabwo izafata. Ibyo ni ibintu bisaba kugira ngo uzabone umuntu uyigukorera, agushyire mu nzira runaka ugomba kuyikoramo,
nubyica ipfe ariko ni wowe uzahomba. Ritual ntabwo ikorwa gutyo gusa kenyege, ukwiye kugira inzira uyikoramo wiyejeje ubwawe n'umubiri wawe, roho yawe ndetse n'ubugingo bwawe. Akandi kantu ka ngombwa mumbabarire, nuko ugomba kugira ahantu ukorera ritual hari agatuti kawe cyangwa se aritari yawe cyangwa se hotel yawe. Ni ukuvuga ukwiye kugira icyumba kitajagajwagamo n'abantu ngo bajagajagemo, ukwiye kugira se ndavuga ku ba debutant, donc ku bantu batangiye gukora ritual bushya. Gira akameza kawe kari hariya katagira ikindi kintu gakoreshwa. Ako kameza byaba byiza batajye baterekaho ibiryo ngo bakarireho ngo haje abashyitsi ngo bakajyanye hariya. Oya, kabe kari ahantu kerekeye iburasirazuba, hanyuma niba umunara wawe mu minara ine, umunara wawe niba ari uburengerazuba kabe ariho kajya. Umunara wawe ritual ugiye gukora yo igutegetse gutangirira mu ruhande rwawe, ritual ugiye gukora niba igutegetse gutangirira mu munara wawe, niba umunara wawe ari umunara w'iburengerazuba, ameza urayashyira iburengerazuba. Ariko ubundi izindi ritual muri rusange ni byiza gutangirira iburasirazuba. Hanyuma ikindi, muri icyo cyumba uko uko ushoboye hakaba nta bintu byinshi birimo bimanitse by'amafoto by'ibiki, nta ornoma donc nta mitako n'ibindi. Akandi kantu ka ngombwa, hagomba guhora amabuji, niyo yaba abitse, akaba arimo amavuta ya yarayo, akaba harimo umunyu munini w'inyanja, hakaba harimo amazi y'umugisha, hakaba harimo ububani bubitsemo. Aho icyo kintu ibyo bikoresho ubwabyo byonyine bikreya cyangwa birema ikirere gifite imbaraga nziza, kuburyo iyo winjiyemo ubwaho uhita usa nk'usukuye. Gusa abantu bamenyereye gukora amaji branche cyangwa se bamenyereye gukora na za ritual bisanzwe batakora na maji, iyo ari abahanga bamenyereye, iyo ageze ahantu hari imbaraga mbi arabyumva, arabanza rero akazirukana akabona gukora ritual ye, azirukana akoresheje kweza hahantu. Kweza aho hantu ashobora kubikora akoresheje za buji, ububani, imyunyu n'ibindi, kimwe nk'uko ashobora kubikora mantaroma iyo afite romantari imbaraga z'imitekerereze ziri hejuru, abasha meditation na concentration, akabasha kurema ikintu kimeze nk'igitonyanga kinini kimuzengurutse kimusumba kinini cyane, akaba arimo imbere ariko kikaba cyakumuriro kandi akaba yakibonye kiva mu ijuru kimanuka kimujyaho. Ni ugukreya icyo bita bulle de feu cyangwa se bulle divine. Iyo bulle ni nk'igitonyanga, ni nka gute, ni nk'igitonyanga ariko kinini. Umuntu igitonyanga uko kiba kingana ari gito cyane ugisuka, none urebe kibaye kinini ku buryo uri mu imbere. Sasa icyo gihe iyo ni protection uba ukoze ukoresheje romantare cyangwa imbaraga z'imitekerereze. Ikindi nuko ugomba kugira imyenda runaka isa neza ubika ukambara ugiye gukora ritual. Ntufate imyenda uvanye mu bagore, uvanye mu kabari, uvanye mu kazi, uvanye hehe ngo ugiye kwikoresha ritual. Ntabwo ari byiza. Akantu kibanga nababwira buri buseke ariko munaseke birakwiye, ino si ntigituma abantu baseka. Nagira ngo mbabwire muri buka mu Kinyarwanda ko bajya bavuga yuko nta bategarugori bavuze impundu bambaye ikabutura z'imbere cyangwa bya bindi bita amakariso. Buriya bifite icyo bivuga, kuko kuvuza impundu ni ritual. Iyo ababyeyi
iyo abakobwa b'abangavu, iyo abakecuru b'amakombe bavugije impundu bose bashyize hamwe, urwo rusaku ako kantu nta nubwo rusaku ni ukuniha gufite urukundo n'ibyishimo. Hanyuma uko kuniha iyo bakwerekeje nko ku mwana w'uruhinja cyangwa ku muntu, icyo kintu kimuha protection ikomeye, kirukana imyuka mibi. Impundu burya ni nziza cyane. Niyo mpamvu muri ritwere za Kinyarwanda tuziga mu minsi iri imbere, hari ritwere za Kinyarwanda tusiga zikaze cyane muzumirwa kandi muzikora buri munsi, usibye ko muzicikiriza ntimuzuzuze. Niyo mpamvu mu Kinyarwanda mubona kuvuza impundu bifite icyo bivuga, kuvuza ibinyuguri bifite icyo bivuga. Iyo muravuze ibinyuguri muravuga muti mu izina rya Yesu. Nyamara mwajya mu nsengero za pendo mukazi shwaramo, ese pendo ni iki? Se kinyuguri? Hari nubwo ureba ahenshi aho abantu basengera ugasanga barakora imihango imeze nko guterekera cyangwa se nko kubandwa batazi ibyo ari byo. Ibintu byinshi tubikora tutazi ibyo turimo. Reka turebe uburyo wakwirinda akabi, ikibi n'ibibi bikugendaho woherejweho n'abantu. Shaka ububane bwa buriba, ushake urupapuro rw'umweru, ushake ikaramu itukura, ushake agafuka ka santimetero 10 gakozwe mu gitambaro cya koton cyangwa se cya rene, ariko igitambaro gitukura. Ushobora gufata igitambaro ukakibohamo akantu k'agafuka, nk'agafuka wabikamo ikibiriti. Nuko uracana bwa bubande. Nurangiza kuri urwo rupapuro urashushanyaho inziga ebyiri. Numara gushushanya inziga ebyiri kuri rwa rupapuro, urashushanya uruziga rumwe, ushushanya n'urundi ruruzengurutse. Nurangiza urafata ibiganza byawe byombi ubishyire kuri za nziga. Ibiganza byawe byombi urabishyira kuri rwa rupapuro kuri za nziga ebyiri. Hanyuma rero uratekereza n'imbaraga nyinshi wikonsantara ku burinzi ugiye gusaba. Hanyuma rero bwa burinzi usaba uko bumeze kose, uko uri mutekereza bumeze, uko usa nk'ubuvuga muri wowe imbere mu mutwe, ubone bugusohokamo, bwinjira busohoka mu biganza bujya kuri rwa rupapuro. Umare nk'iminota 5 umeze gutyo. Iminota 5 nishira urafata rwa rupapuro urumanure uruzinge umanuye, nurangiza urugere uruzinge ujyanye ivanye ibumoso ujyane iburyo, nurangiza uvane hasi ujyane hejuru, hanyuma urushyire muri ka gafuka. Hanyuma aka kantu uzajye ukagendana iminsi myinshi ishoboka, nibura nk'amezi 2-3. Iminsi 2-3 nashira uzagire gute? Uzavanemo rwa rupapuro wongere ku rundi. Ukoresha n'akandi gasaho cyangwa se ugafate ka kandi ugafure, numara kugafura ukunyuguze mu mazi arimo umunyu munini, ukajandikemo nk'iminota 5 mu mazi arimo umunyu, ukunyuguza ubanze ukajandikemo igihe kinini, hanyuma ukandike wongere ugakoresha ari ku rupapuro waruvanyemo, hanyuma ukagenda ukaruta ahantu nko hakurya y'inzira y'iwawe. Agapapuro ntuzagate iwawe, uzagate hakurya y'inzira cyangwa mu nzira kure. Ariko byaba byiza unagaciye
ukajya ahantu hirya y'iwawe cyangwa mwe nuko aba ari kure y'iwawe ukagaca ukakajugunya. Hanyuma rero hari n'uburyo dushobora gukora uburinzi bw'inzu zacu. Urakenera buji y'umweru, urakenera ububani bwa lavande. Ububani bwa lavande n'aha ntabwo bukunze kuhaba, niyo mpamvu wakoresha ububani bwa oliba kuko busimbura ububani bwose. Ariko ubashije kububana wakoresha ububani bwa lavande. Hanyuma urashaka za cloves cyangwa crou de girofle, ushake n'agasashe cyangwa se agasaho gafite ibara ry'icyatsi. Agasaho ni nka kakandi maze kuvuga, gakozwe muri rene len cyangwa iki gutyo, ariko kabe gafite ibara ry'icyatsi. Uracana ububani bwawe, ucane na buji yawe y'umweru, hanyuma ufate twa crou de girofle utujugunye kuri buji, turagwamo dutangire duse nk'utwaka buji itangire yake isa nk'iyaka nabi ishira vuba. Hanyuma urasubiramo inshuro eshatu aya magambo: ma demeure est protégée contre la maladie de l'homme, contre vents et marées, contre tout mot en somme. Ubuturo bwanjye burinzwe indwara y'umuntu, burinzwe imiyaga, mare navuga za ruhurura, ibintu bihururana ibintu bigasenya amazu. Contre va et mare, contre tout mot, burinzwe ibibi byose, niko biteye. Iyi incantation urayivuga inshuro eshatu, ni inshuro eshatu ugomba kuyivuga. Iyo wowe umaze kuyivuga, ikintu ukora rero kandi ugomba kuyivuga wizeye yuko biri butungane, mujye mwizera ibyo mukora, ikintu cyose ni kwizera. Urafata za crou de girofle wari wajugunye kuri buji, uzikureho uzishyire muri ka kantu, urazishyira muri ka gasaho kawe k'icyatsi. Nurangiza ako gasaho urakazirika akantu k'akagozi cyangwa akoresheje ubudodo, umanike imbere ya saro, imbere y'umuryango wa saro, ahareba hanze atari mu nzu. Nk'uko wajya imbere y'umuryango wa saro ufunze ukakamanika hejuru kakanagana. Ukagumisha aho ngaho. Buji uragireka yake ishire, cyangwa se mushaka kuyizimye, ariko ugomba kuyizimya ukoresheje kuyizimya n'ikiganza n'intoki, bitihise ukayizimya ukoresheje ka kantu twita eteignoir, cyangwa se ukayizimya ukoresheje akayiko. Mu nzira zose ujye wirinda kuzimya buji uyihushye. Hanyuma buji nuyizimya gutyo, ugende ufata icyuma uyicemo ibice, imangiza uyijugunye muri pubele cyangwa muri wese. Cyangwa nubona umwanya wicare uyitegereze yake ishire, uzaba ukoze rituwere uyujuje neza. Ariko igihe udafite umwanya ntabwo byakubuza kuyizimya ukanayijugunya wenda, ariko ubanje kuyicagaguramo ibice nibyo byiza. Akandi kantu, ububani bugomba kuba bwaka igihe cyose cya rituwere, ububani bugomba kuba buhari. Niyo waba ugiye ukagenda butari bwashira, wasiga bwaka. Ariko ikintu uzirinda muri ibyo byose, uzirinde yuko ububani bwawe nibumara gushira uzajya kubukura mu cyotero ukozamo intoki, ahubwo genda umene
ntubukoreho kuko buba burimo imbaraga bwagiye bukurura. Tugiye kureba uburyo wasukura ahantu mu nzu, mu cyumba. Urugero, ufite icyumba uraramo ariko ukumva gifite imbaraga mbi ku buryo biba byakubujije amahoro. Aha ngaha rero icyumba cyawe icyo bigusaba kugira ngo ugitunganye, fata udusaho twawe tune ariko ukoresha ibara ry'umweru. Utwo dusaho, utwo dufuka tube dukoze dufite ibara ry'umweru. Ufate umunyu uyu nguyu mukoresha mu gikoni, ufate n'umunyu w'inyanja ubivange. Numara kubivanga, ufate nk'akayiko kamwe gatoya ugashyire mu gashashi kamwe, akayiko kamwe kandi mu gashashi ukure udusashe tune. Impamvu mbyita udusashe ntago ari amasashe yayandi y'amashashi nyine, nuko ako kano bakita isashe, ariko ni akantu k'agatambaro nabivuze wabikamo nk'ikibiriti ukaba wafunga n'akamashini. Rero ukuntu ubikora aha ngaha, ni agatambaro ufata ukakadoda kajya n'ikibiriti, hanyuma ukakadoda ariko kakaba gafite hejuru ahantu winjirizamo ikintu, hanyuma noneho ugashyiramo umunyu, ugashyiraho akagozi niba ugomba kukamanika, ariko hejuru kaba gafunguye burya. Ntago ushyiraho imashini, nta nubwo umara gushyiramo ikintu ngo udude. Oya, kaba gafite uruhande rumwe aho winjirizamo ikintu hafunguye. Hanyuma rero urafata utwo dusashe cyangwa se utwo dusaho tune, akambere uragashyira ukinjira muri cya cyumba cyawe ibumoso, uvuga ngo je purifie cet endroit et je commande aux forces négatives de le quitter qu'il en soit ainsi. Ubwo mu kinyarwanda uravuga uti nejeje aha hantu kandi ntegetse imbaraga mbi kuva hano, bibe gutyo. Ugende ufata kandi gasashe ugashyire mu yindi nguni, hasi mu nguni uvuge gutyo, no mu yindi nguni, no mu yindi nguni, inguni enye z'icyo cyumba. Impamvu ushyira mu nguni utakamanika hejuru, hejuru ububuza imyuka yinjira kwinjira iyo ukamanitse, ariko iyo ushyize mu nguni uba wirukana imyuka ihasanzwe. Iyi ni sphere magique. Iyo ushyize ikintu mu nguni z'icyumba uba wirukana ibintu biri mu nzu, iyo ushyize hejuru ukamanika uba wirukana ibigomba kwinjira. Burya mu nguni niho imyuka mibi ikunda kujya, mu nguni hasi. Ariko mu nguni hejuru iyo hakize ikintu uba urinda ikizaza kinjira. Nizere ko ako tukumvishe bavandimwe banjye. Twongere turebe indi ritwere ushobora gukoresha wirukana imbaraga mbi. Biragusaba buji y'umweru, biragusaba agafu karomare, biragusaba ikaramu itukura, biragusaba urupapuro rw'umweru, biragusaba n'ibaba ry'umweru. Biragusaba ibaba ry'umweru ryaba ry'inkoko, ryaba ipfa kuba ari umweru ibaba ry'inyoni iyo ari yo yose, ariko ntufate ibaba ry'igikona, nubwo nta cy'umweru njya mbona, nta gikona cy'umweru njya mbona. Ntufate ibaba ry'igihunyira, ntufate ibaba ry'inkotsa, ntufate ibaba rya hibu cyangwa shuwete. Oya, hanyuma rero urashaka n'ububani bwawe bwa oliva. Uracana ububani bwawe, uracana buji yawe y'umweru, ucana ububani bwawe,
hanyuma ufate rwa rupapuro wandikeho n'ikaramu itukura wandikeho amagambo avuga ngo Je demande aux forces de l'énergie universelle de me protéger, moi et ma maison, de toutes les énergies négatives qui en sont ainsi. Hanyuma rero, ubyandikishije ikaramu itukura. Urafata wino. Wino y'ikaramu itukura, wino. Uyishyire mu kantu, ngo washyiramo nka wino. Y'udukaramu tubiri dutukura ukayisohora ukayihuha ikajya hasi mu kantu hanyuma ugakozamo rya baba ukandika aya magambo nanone ngo nsabye imbaraga zisanzure kundinda njyewe n'inzu yanjye imbaraga zose mbi bibe bityo urabanza byandike n'ikaramu itukura nurangiza uze kubyandika na rya baba ry'umweru sinzi niba mubyumvishe iyo umaze kubyandika aka kantu aka gapapuro wabyanditseho urakazingazinga warangiza ugafata mbere yo kukazingazinga ugafata ya rumare ukayisuka hahandi wabyanditse ukazinga urupapuro rwawe kane uhera hejuru umanura ukahera ibumoso ujyana iburyo ugahera iburyo ujyana ibumoso ugahera hasi ujyana hejuru uko ni inshuro enye uhera hejuru ujyana hasi ugahera ibumoso ujyana iburyo warangiza ukongera ugahera iburyo ujyana ibumoso ugahera hasi ujyana hejuru hanyuma rero ikindi kintu uri bukore pardon aka gapapuro iyo ubishatse urakazingazinga ukajya ukagendana mu mufuka bitihise uragafata ugashyire mu gasaho gatukura ukamanike imbere y'umuryango wa saro ukamanike aha niwe wahitamo uko uzajya ubigenza tugiye kureba rituwere yo kurinda umuntu wawe mu gihe ari mu bibazo akenshi dukunze kugira abantu bakarwara ntabashe gukora rituweli wowe ushobora kuyimukorera ariko iyi rituweli uyikora ku mboneko z'ukwezi plenerine hano urakoresha buji itukura cyangwa iya orange hanyuma numara kuyibona urayicana urebe mu majyaruguru uvuge uti Je demande à Michel, ange du soleil, de protéger, non de la personne, à Nayer, ange de la planète Vénus, apportez vos bienfaits à, non de la personne, qu'il en soit ainsi. Vous tenez le grand d'ailleurs. Wavuze uti donc wacanye buji yawe bagiye kukubwira ko ububani bwawe ari ngombwa impamvu tugitangira ibiganiro kera nababwiye ko ubandi bwa buriba bugira imbaraga cyane ko nimugira imana mukabubona ritore zanyu zizajya zifata mwarabubonye nicyo kintu cya mbere nashyizemo imbaraga ndetse ntabwo nababwira ukuntu buhenda ariko ngiye icyo nafaga nuko mububona abasajya bashobora kubwibonera giti cyabo ni byiza byaba ari byiza mukabubika ari byinshi cyane kubera yuko igihe kigiye kuzagera ubwo ibintu byinshi bizahenda kugura ibintu bikananirana
ntabwo nabura kubasetsa. Hari umuntu natumye igiti cyitwa umubagabaga, agenda agiye kukizana, hanyuma araza arambwira, arampenda cyane. Ni umuntu usanzwe abinsoromera, arampenda cyane, ndabwira nti ni kuki wampenze. Arambwira ngo rega ngo ibintu ngo byarakaze, bwira intambara ya Ukraine ngo yatumye ibintu byose bizamuka. Nibaza niba intambara ya Ukraine yarageze mu butaka bw'u Rwanda, ikaba yarageze mu gasozi, mu bihuru, aho abantu bajya guhamura imiti. Intambara ya Ukraine yageze mu mubagabaga, buriya izagera. To Kanyarwanda rero, dufite ukuntu duterwa tukitera, ugasanga ibintu byazamutse. Hari ibintu koko biva mu mahanga bizamuka, ariko se urambwira ko umubirizi wazamutse nawo bawurasheho mizero. Intambara ya Ukraine yageze mu mibirizi, yageze mu mibagabaga, no mu mibumbafuro n'ibiki byose. Reka se nakubwira. Karagaciyemo. Yego. Hanyuma rero uracana buji yawe watse n'ububani bwawe, hanyuma urareba mu majyaruguru, urareba mu majyaruguru. Mu majyaruguru burya niho malayika Mikayeli aba ari arwana intambara. Uvuga uti, ndasaba Mikayeli malayika w'izuba kurinda, uvuge izina rya wa muntu urwaye, wenda mpita amacumu Claude, Anayeli malayika wo mu mubumbe wa Venusi, uzane ibyiza byawe kuri mpita amacumu Claude, bibe gutyo. Ubwo ngubwo wa muntu umukoreye rituweri. Tugiye kureba rituweri yo gusohoza icyifuzo ufite kikumazeho igihe, kikubangamiye, kikuri ku mutima, icyifuzo runaka. Ahangaha urashaka ububani bwa Uriba, urashaka buji y'umweru. Ahangaha ariko nubura buji y'umweru, ushaka gukoresha n'itukura, ukoresha se iy'icyatsi, y'ubururu, ariko ntukoreshe iy'umukara. Hanyuma rero uracana buji, nurangiza ucane n'ububani bwawe bwa Uriba. Hanyuma cya cyifuzo cyawe urahera muri icyo cyumba urimo, urebe ibumoso, uvuge cya cyifuzo cyawe. Ni ukuvuga ngo urareba mu mpande enye zizi, urareba iburasirazuba, uvuge icyo kintu, urebe amajyepfo, uvuge icyo kintu, urebe iburengerazuba, uvuge icyo kintu, urebe amajyaruguru, uvuge icyo kintu. Numara kukivuga mu mpande enye z'isi, cyangwa mu minara ine igize isi, urazamura amaboko yawe, urambura ibiganza, ureba mu ijuru, uvuge uti: Écoute-moi, toi qui attends. Comprends ma demande, toi qui es là. Et incline ta conscience vers moi, afin qu'elle se réalise sans tarder ce que mon cœur désire ardemment par le pouvoir des archanges, ainsi soit fait. Ariko rero, akantu ushobora gukora kugira ngo itorero ikore neza. Ibintu by'ibyifuzo, hari ibyifuzo runaka bijyana n'ibara rya buji runaka. Ubishoboye washaka buji ifite ibara rijyanye n'ibyifuzo byawe. Mwibuke yuko mu biganiro bya za buji nababwiye buri buji ibyifuzo ijyana nabyo. Iryo ni ibanga ry'abamajisi mba mushyiriyemo. Ese ko twabivuze mu Gifaransa, mu Kinyarwanda bivuga ngo iki? Umaze gucana buji yawe n'ububani bwawe, umaze kuvuga icyifuzo cyawe mu mpande enye z'isi, umaze kuzamura amaboko mu ijuru, ukareba mu ijuru, wavuze uti: Nyumva, wowe wumva.
umva ubusabe bwanjye wowe uri hano. Manura ukubaho kwawe kuri jyewe kugira ngo icyo umutima wanjye ushaka n'imbaraga nyinshi kibeho kidatindiganyije kubw'ububasha bw'abamarayika bakuru. Bibe uko ngayo nguko. Ubwo uzaba icyifuzo cyawe ugishyize mu bikorwa kandi kizasohoka. Tugiye rero kureba rituere ushobora gukorera umuntu nanone, ariko iyi uyikorera umuntu urwaye amerewe nabi pe, ubibona ko amerewe nabi wifuza kugira ngo ikibi kimurimo gikire, wifuza kugira ngo indwara arwaye ikire, ubona we atabishoboye kandi ari umuntu wabi. Iyo ari umuntu ukuri hafi biba byiza ko umusukura. Niba ari umuntu wawe urwaye mu rugo, musukure umwuhagire. Numara kumwuhagira umweze ukoresheje ya myunyu, indimu, clou de girofle, soje n'ibindi. Nurangiza urashaka buji eshatu, ubundi ziba buji eshatu za orange, ariko hari igihe buji eshatu za orange utazibona wakoresha iz'umweru. Ugashaka ububani bwa rose bw'igiti bw'ururabo rwa rose, iyo utabubonye ukoresha oliva. Buji za orange iyo utazibonye ukoresha eshatu z'umweru. Izi buji eshatu z'umweru ukuntu uzidisposa cyangwa uzitegura, ufata buji imwe iri imbere yawe ukayishyira imbere yawe, hanyuma indi ukayishyira iburyo bwawe, indi ukayishyira ibumoso bwawe, ukabukoze triangle ireba imbere, ariko wabanje gushinga buji iri imbere. Iyo buji iri imbere niyo muri magic branch twita umuhamya w'ijuru. Umuhamya w'uko ibyo dukora ari iby'ijuru ni igomba kujya imbere ku mutwe wa triangle, indi ukayishyira iburyo, indi ukayishyira ibumoso. Icyo ni icya mbere. Hanyuma ugacana bwa bubani, hanyuma ugafata ibiganza byawe ukabinyuza hejuru ya bwa bubani. Ariko ibyiza njyewe iyi ritori uburyo nabonye ukora neza, urabanza ibiganza byawe ukabicisha hejuru ya za buji cyangwa ukabishyira hejuru ku buryo ubushyuhe bwa buji wumva bukogezeho, usa nk'uhagaze uri mvuga uti wa muriro we unyeze mu mubiri muri roho no mu bugingo, weze ururimi rwanjye icyo ndi bwature kibeho. Bibe bigutyo. Hanyuma warangiza noneho ugafata bya biganza ukabinyuza hejuru, ushushanya uruziga hejuru y'ububani. Noneho uri kwa kubinyuza hejuru y'ububani, ubinyuza hejuru y'ububani inshuro eshatu cyangwa se wanazirenza nta kibazo, uvuga uti ngiye kubanza gusoma mu Gifaransa ndabishyira no mu Kinyarwanda. Veria, toi qui préside à la destinée des êtres, toi qui connais le temps alloué à chacun d'entre nous, je t'implore de jeter un regard vers moi, afin de m'aider à retenir ici-bas un être cher, dont le désespoir m'effraie. Je crains pour cette personne. Fais cesser la souffrance qu'il habite. Je te demande d'intercéder en sa faveur et de la baigner de ton énergie, de compassion et d'amour, afin qu'elle puisse retrouver goût à la vie et qu'elle puisse poursuivre son cheminement pour le plus grand bien de tous. Ainsi soit fait. Veria,
wowe ushinzwe kumenya imibereho y'ibiriho byose, wowe uzi igihe buri umwe muri twebwe uri hano ku isi azamara, ndakwinginze uhindukire undebe, ukavuga izina ryawe, kugira ngo umfashe kugumana umuntu ufitiye agaciro hano ku isi. Uwo ni, ukavuga amazina ye, kuko ukwiheba kwe kunteye ubwoba. Mfite ubwoba kubera uwo muntu. Hagarika umubabaro umutuyemo. Ndakwinginze umusabire, kandi kandi umwinike, cyangwa se umuzengurutse imbaraga zawe zigizwe n'impuhwe n'urukundo, kugira ngo yongere aryoherwe n'ubuzima, bityo abashe gukomeza inzira ye hano ku isi, kandi byose bigirire akamaro abantu bose. Uko bibe uko. Usoza uvuga ngo uko bibe uko. Ngayo nguko, ngiyo cyo bita la magie celeste cyangwa la magie du ciel. Aho dukoresha imbaraga z'abamarayika n'imbaraga zisanzure z'Uwiteka Uhoraho, umwami nyiringoma, umwami nyiringabo, umwami nyiribihe. Aha ngaha rero ugasanga rituel urayikoze kandi uyikoreye umuntu. Ibuka gusukura aho uri, gusukura ubusengera, kwisukura, kwiyeza, kweza aho uri no kweza ubusengera. Wibuke ibyo ugomba kwirinda, ubundi ukore rituwere yawe izagenda neza. Bana b'Uhoraho, Uhoraho abarinde.